Nanone no mu yindi aya aho Imana ishimagiza abantu bafungurira bagenzi babo, barangiza bakavuga bati: "Innama nutimukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura." Twe tubafungurira kubera Allah subhanahu wa ta'ala no kugira ngo azaduhembe, ntabwo kuri mwe dukeneye ishimwe cyangwa se ibihembo bindi. Ibihembo aho tubiteze ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibi rero ni ibintu abayisilamu tugomba kumenyera igihe turimo gukora ibikorwa byacu, tugatinya Imana kandi ibikorwa byacu tukabyereza Imana. Ndetse ibikorwa bimwe na rimwe abantu bakora, ugasanga ibintu byo kwigaragaza no gukorera ijisho, kwa kundi umuntu ashobora kuba agerageza gukora igihagararo cy'ijoro, waba wicaye muri bagenzi bawe ngo abantu ngo qiyamu y'uyu munsi yari ikomeye, wasoma Qur'ani ngo abantu ngo nge nsoma Qur'ani byibura mu kwezi inshuro 5 nyisubiramo, waba ukora zikari ukicara. Ibyo ngibyo ufite ikibazo mu masengesho yawe. Mu masengesho yawe ntuyavange na riya. Niba ufite umupfakazi ufasha, cyangwa se imfubyi ufasha, cyangwa se umukene wubakiye, buri wese akamenya, n'iyo nzu ukayizungurutsa ku mbuga nkoranyambaga zose z'isi kugira ngo amenye ko uri umugiraneza, ibi bintu bihabanye n'umurongo twasigiwe n'intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bihabanye no kwereza Imana ibikorwa. Ibn al-Mubarak niwe yavuze ati: "Burya kugira imigambi myiza yerejwe Imana ni ikintu gikomeye cyane." Aravuga ati: "Rubba amalun saghir tu'azzimuhu niyya." Hari ubwo igikorwa gishobora kuba ari gitoya cyane, ariko kubera umugambi ufite wereje Imana, Imana ikacyakira, ikagikuza. Wa rubba amalin azim tusaghiruhu niyya. Hari n'ubwo ufite igikorwa kinini gihambaye mu maso y'abantu, ariko kubera ko utakereje Imana kikaba ari gito cyane imbere y'Imana. Ni ukuvuga rero iki ni cyo abayisilamu twakagombye nanone kumenyera mu buzima bwacu igihe tugandukira Allah subhanahu wa ta'ala amanywa nijoro, kandi tukamenya ko n'igihe cyo kuzuka abantu nibazuka, yuhsharu nnasu ala niyatihim, abantu bazazurwa hashingiye ku migambi bari bafite, buri muntu ajye mu mwanya we n'icyiciro cye bitewe n'umugambi yari afite.